ukazamo kuri amusozi cyane abantu batarawucamo uriya no musozi abantu benshi bagiye gukora amasengesho yihana ibyaha abakirisitu bagiye mu minsi 30 y'amasengesho kubera ko haba ubukonje butabaye i Kigali hose igare riri buce hariya biraba bikomeye cyane so bazamutse Norvege noneho baravuye Norvege bajya kuri Mont Kigali bajya kuri Stade Regional i Nyamirambo bamanuke Tapis Rouge berekeza mu nzira ya Kimisagara bazamuke kwa Mutwe bave kwa Mutwe berekeza ahoze gereza ya Disney Plant bajya Apako kuri Yamaha bave kuri Yamaha bajya ku Kinamba bava Kinamba bajya kuri Poilor bave Poilor bajya kuri Lompo yo mu Kanogo nanone bace kuri Cercle Sportif mbura buturo bazamuka ego igikondo bazamuka ikanuganda kamabuye basoreza ahanga okay urumva rero ni birometro bigera kuri 89 na metro 300 okay next up dukurikijeho abafatanya bikorwa Rwandair way you na Inyange Industries Inyange Industries bari hehe